Isengesho ry'umunsi. Uwiteka, ni njye wa wundi uhora imbere yawe, kuko nasanze guhora imbere yawe ari byo bingwiriye, ari byo bituma ubuzima bwanjye bwumva amahoro aturuka muri wowe, kuko aho ubaye uhahindurira ubuzima, aho ubaye uhahindurira amateka. Iyo niyo mpamvu nzanye imbere yawe no kukubwira ngo ngwino mu buzima bwanjye. Uyu munsi ngwino mu buzima bwanjye, ubuhindure, ububemo, ubutegeke, kuko ubuzima butagufite buteye ubwoba n'amaganya, ariko ubuzima urimo bwumva amahoro no mu gihe cy'akaga, ubuzima urimo bwumva umunezero no mu gihe gikomeye. Ngwino, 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 ngwino. Uwiteka, ngwino mu buzima bwanjye. Uwiteka, ngwino mu buzima bwanjye. Ngwino ububanemo nanjye, kuko ubuzima bwanjye butagufite ntabwo bwaba buriho. Iyo niyo mpamvu rero nkwinginga nkubwira ngo ngwino ube mu buzima bwanjye, uhabe, uhagume Mana, gumana nanjye, gumana nanjye muri uyu munsi umpaye, ugumane nanjye muri uyu munsi ndibwirwemo, wumemo ibinkwiriye, kandi ibyo ushima abe ari byo bimbaho. Nkuhaye iby'uyu munsi, nkuhaye ibyaho byose. Uwiteka, ni wowe nifuza kunyobora, ni wowe nifuza kugendana nanjye, ni wowe nifuza ko uneshereza. Benshi bagiye batsindwa mbireba, ariko uyu munsi ndakwinginze ngo Mwami unyemerere gutsindira aho benshi batsindiwe, unyemerere kubonera aho abandi baburiye, unyemerere Kristo kwishimira aho abandi bari kubabarira. Mweguriye ibyanjye byose Uwiteka Mana ihoraho, kugira ngo ubane nanjye. Unyemerere Uwiteka ibyo ushaka abe ari byo bimbaho. Ndakwiyeguriye Mana ikomeye, ndakwiyeguriye Mana yo kwizerwa, ngo ugendane nanjye. Ndakwinginga Kristo kugira ngo unyumve kandi unyumvire Kristo. Hari ibyo wahindura kubwo kugusenga muri uyu mwanya. Nkwereje ibyananiye, nkwereje ibyanze gukunda, nguze ubihe ubuzima. Ibitariho ubibesheho, ukore gushaka kwawe. Nemereye Mwami ubushake bwawe ngo wumbeho, nemereye kugira ngo ngendane nawe. Ngwino Mwami Yesu, ngwino Mana ikomeye, ndakwiringiye, nkanze amaso sinyikozwe n'isoni kubera ko nesherejwe nawe. Urakoze ko wumvishe gusenga kwanjye. Icyubahiro ni ikibi mu izina rya Yesu Kristo, amen.